iyo ikintu ari ngombwa kugikora uko byagenda kose uragikora, niyo waba ubona udafite amahirwe y'uko kizagenda neza. Ayo magambo y'ubwenge yavuzwe n'umuhanga witwa Elon Musk. Ni umugabo ukora business. Niwumva inkuru ye ushobora gutekereza ko ari umuntu utabaho, ko ari ikivejuru cyangwa se umuntu uzaza mu gihe kiri imbere, ariko ni umuntu ubaho, ni umuntu uriho ubu ngubu ukora business. Uti Elon Musk rero inkuru ye imeze gute? Kuva ari umwana yakundaga ibintu bya technology, ku buryo mu mwaka w'ibihumbi 2000 yari amaze gukora na company cyangwa se societe yitwa PayPal ikora ibintu byo kwishyura amafaranga kuri internet, hamwe n'abandi bantu bayigurishije abonye amafaranga. Abonyemo byibuze miliyoni 165 ze ku giti cye. Yari amafaranga menshi. Yari agiye kuyakoresha iki? Igitekerezo cya mbere yagize nicyo kujya gukoloniza Mars. Aravuga ngo kuki abantu batava ku isi bakajya gutura kuri Mars. Icyo gitekerezo urumva ko kimeze nk'ubusazi. Arangije atekereza ukuntu ashobora kohereza inzu yo iri mu butaka umuntu ashobora guhingamo kuri Mars. Nuko afata indege ajya mu Burusiya, ariko ageze mu Burusiya baramuhenze cyane cyane ku buryo yasanze agomba kuza we yagiye mu Burusiya agiye kugura rocket yo kohereza mu kirere, icyogajuru cyo kohereza mu kirere. Baramuhenda abona bitavamo. Birangije agira igitekerezo cyo gukora societe yohereza ibyogajuru mu kirere. Nuko yatangiye societe yitwa SpaceX. Yayitangiye muri icyo gihe cy'ibihumbi 2000, yumva ko mu bihumbi 2003 byibuze mu kwa 11 agomba kohereza cyangwa se kuronshinga icyogajuru cya mbere mu kirere. Byaranze birapfa. Bwa mbere mu bihumbi 2006 mu kwezi kwa gatatu nibwo yohereje icyogajuru cya mbere. Byagenze gute? Cyarahiye, kitarava ku butaka kirashya. Mu 2008 mu kwa gatatu yohereje icya kabiri, nacyo kirashya. Ikibabaje muri umwaka w'ibihumbi 2008 company ye, kuko yari yamaze imyaka myinshi akora, kandi urumva ko hari harimo abasore n'abakobwa bakeneye guhembwa bafite ubwenge, abantu bohereza ibyogajuru mu kirere ntago boroshye, amafaranga yari yamushiranye. Abona rwose nta kundi byagenda, agomba gufunga kampara agataha. Ariko arakomeza aragerageza. Mu kwezi kwa 9 muri 2008 nibwo icyogajuru cya mbere cyashoboye kuva ku butaka kirazamuka. Nuko mbere gatoya yuko bagera kuri Noheli y'uwo mwaka nibwo yagiye kubona abonye kontra ya NASA yo kuzajya bakorera. NASA ni ikigo cy'Abanyamerika gikora ubushakashatsi ku bintu bitandukanye byo mu isanzure. Abona kontra yabo yo kuzajya abafasha kohereza ibyogajuru mu kirere. Nuko company ye irakomeza irakora, ariko urumva ibyo yakoraga ntiyarazi ko bizigera bikora. Ubu ngubu arayoboye company ye, ni ya mbere mu kohereza ibyogajuru mu kirere, ariko hari igihe byari byamunaniye yumva bitakemera. Igihe cyose rero wumva ikintu ushaka kugikora, jya umenya ko hari inzira yo kugikora. Nubwo abandi bantu baba babona nta mahirwe ufite yo kugikora ngo cyemere, jya ukora baguseke, ukore unanirwe, ukore utahe wumve nawe witakarije icyizere, ariko ukomeze ukore. Umunsi umwe kizemera. Niba wumva ikintu ari ngombwa uzabona imbaraga zo kugikora byanze bikunze.